urumva narababaye, ubu ndi kukubwira mu ncamake. Njyewe narababaye ngeze aho nkajya numva umubabaro uraryana, agahinda kararyana. Noneho mbwira Imana, Imana ndabyemera ko ni iki wandemeye? Ariko se ko wari uzi ko nzaca mu misumari imeze gutya y'ubuzima? Iyo ngira ikinyabasi bikajya bincaho ntibinkomeretse. Urumva amarangamutima yishe n'ay'ibyishimo, ariko yo kubabara urababara. Ngo yari yabonye umugore ngo igiye kumugurira moto ngo agende bibanire, ntako gakungu yari. Ndashaka duhe neza, mbere mwayimubanye gute, uwo mugore aza gute? Nawe mse nkubwira ukuntu arimo nicara nkibaza, wenda ko bwakunanira uri mukuru. Na kera ndi mutoya nasigaye ntyo, ntafite mama, ntafite wowe ukirengera, nawe nari ndi bwisobanurire iki? Abandi ukaba bafite none se hariya naho bisaba ubwenge. Nageze aho ndasa ubu ngubu mbona narumiwe, igihe kibaye kirekire. Iyo mana se iyo uganiye nayo wumva itagusubiza? Izantabara niki mbwira? Nayihamagara nkavuga ngo mana, nariraga nkabahamagara ababyeyi nababura nkahamagara Imana, nkavuga ni mana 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 mana. None nanubu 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 wapi urayikabakaba ukayibura? Iyo ugiye mu rusengero kuki ukomeza kujya mu rusengero? Ahandi najya? Impamvu njya mu rusengero urayizi, ngiye gusenga umuhanuzi araza arambwira ngo yarahamagurukije, ntabwo arambwira ngo uri mwene ndeye mukora, arambwira nawe nzi, aje arambwira ngo umva nkubwire. Umviye inkuru, inkuru yanjye. Nikaze mu kiganiro inkuru yanjye, nikaze by'umweko muri Igasabo showroom hano i Remera, aho tuba tufite ibikoresho bitandukanye byiza. Ni naho tuba twicaye, n'ahantu havuga ngo wasanga intebe nziza zo muri salon, amasala manje, amagarderobe, ibikoresho wifuza ko dugukorera byose biba bihari kandi bimeze fresh kabisa. Ni ahandi ugomba no gutembera kamera ukavuga ngo eske abandi bataka gute, abandi baba bafite mu nzu hameze gute? Ngwino hano muri Igasabo showroom urebe uburyo hari ibikoresho byiza cyane. Duhamagare 0788076789. Ndi kumwe n'uyu muvandimwe afite inkuru y'ubuzima bwe. Mukeshima, uraho neza? Uraho Gera. Umeze neza? Daho daho. Batari kumbwira ngo wongere ijwi? Daho. Ariko umenya biza kukugora? Kongera ijwi urumva biza kukugora? Ndagerageza. Ko mbona se wijimye cyane mu maso? Nabyanze. Ni ko umuntu ameze, hari nyine hari igihe uba wumva byanze. Ndabona niki cyanze se? Ubuzima ntabwo buryoshye, ahubwo se buba bwarigeze bunaryoha? Ugira ngo nta buzima bwigeze buryoha umuntu abazi. Niki uyu munsi navuga ngo kikuremereye gituma umeze gutyo, ko na nyuma ya kamera ntabwo byari bikoroheye? Ni ubuzima. Gute byagenze gute? Urumva nk'umwana w'umuntu hari igihe urumva ko isi iteye, hari igihe igera igihe ukumva urananiwe, ukumva urananiwe rwose. Aho murashaka komera, komera, komera cyane, komera Mukeshima, komera Mukeshima, na komera, komera, sibyo? Niryo jambo rikomeye numva nakubwira aka kanya. Komerere pe. Hari igihe umuntu abyuka kumva yanze ubuzima, kumva ntashaka kubaho, isobe bye wenyine bibaho bitewe n'ibyo ducamo. Nanjye ubwanjye igihe mbyuka nkavuga kuki turi ku isi, kubera icyo umuntu abaho. Ntabwo byoroshye Gera. Ariko kimwe mu bintu nabonye
kimwe mu bintu bye bimfasha ntagi umuntu uzakubwira ngo ngo ariko nawe byakuremerera manito twakiye mu bintu bituma ubuzima bwacu bubabara byanze bikunze jane mukesha makomera komera akundi komera cyane ntakundi umuntu wagomba kubibamo kuno yandi mahitamo sabahari nibo utekereza gutyo rero iyo uvuga uti nta yandi mahitamo ahari nayo ugomba kubaho sibye ku urumva ko nagari gutya iyo wabije iyo utarayimaramo igihe kera nkiri mutoya nageragezaga kumva nakiyahura nabigerageza bikanga biranga hari impamvu umuntu aba ari mu isi mukesha ntuzongere gutekereza kwiyahura mbere ko dutangira ikiganiro ntabwo nshobora ntuzongere ntabwo nshobora kubera ko ntabwo nshaka kujya kubitekereza nyine ubu nemeye nyine ndababara nkashinyiriza gusa mubabaro ni mu bigera kwangiza umutima ndabizi pe ndabizi njyewe nsigaye mbabara nkagera igihe nkumva ndi gutoneka ahantu hose naryama nkumva ndi kubabara ibitugu umutwe mutima nyine ariko nkashinyiriza pe nta kindi wakora ndashinyiriza kubera ko ubuzima ndimo ntabwo ari ubwanjye ngo nigenge ngire icyo mbukora ndashinyiriza ukira bugacya nta byiringiro bugacya ukavuga ati se wenda ukavuga ati wendeje amahirwe yanjye azaboneka nijoro iyo ugiye kuryama wumva ubishaka urasinzira iyo ngiye kuryama mba numva njyamye butacya bwanacya nabwo mva ntibwakwira mbese ni uko mba iyo nsinziriye njyamye nkagira amahirwe nkabona agatotsi mba numva aho ngiye ntavayo bwanacya gutya ari ku manywa nabwo mba ntabwo nshaka kubwira kuko mu ijoro buriya ijoro ni ry'umuntu nibyo wimenyamo utekereza iyo nkangutse kikagira nk'akantu kankangura ubundi njye nsinzira ka gatotsi kamwe k'umunaniro w'umubiri w'umuntu kuko iyo nkangutse kagiye sinongera gusinzira ndakanguka nkareba nkibaza nuko nkajya kumva ukumva burakeye nibyo bibaho cyane ibyo mukesha imana ari kutubwira muri kano kanya uko ni ukuri k'ubuzima bw'abantu benshi birashoboka ko waciye muri bino bibazo byo kwibaza ngo kubera iki turiho kubera iki ndiho kubera iki ubuzima kubera iki birashoboka ko uri kutwumva muri kano kanya iki kiganiro wumva nawe dutangiye ari icyawe ndagukomeje wowe uri kubaho muri ubu buzima abantu benshi twabaye mu buzima bubabaje bw'agahinda bwo kwicuza bwo kubaho wibaza kuki turiho kubera iki ibintu bibaho kuki byatubayeho kubera iki twibaza utuntu dutandukanye buri wese afite sitori y'ubuzima bwaciyemo njyewe nigeze kujya nibaza nkavuga nise hanyuma y'ibintu byose umuntu akenera mu buzima kuba yabibura nkavuga n'imana n'urupfu umuntu ararukenera ntarubone aho igitangaza cy'iyi si iyo byose byakomeye n'igiciro cy'urupfu ubona utakiba sibye kwicara ugategereza mukesha imana jeannette akomere ariko nimbwira mukesha imana jeannette akomere nawe uri kunyumva aka kanya amarira yishe bitewe n'ibyo wibuka uri gucamo ibyo waciyemo uyu munsi bikumunga wibaza ngo kubera icyo ari biri kubaho kubera iki navutse gutya kubera iki nta muvandimwe kubera iki nta mubyeyi kubera iki nababajwe gutya utuntu twose wagiye ucamo ukomere si byo icya mbere ni uko ukora kiriya kintu jeannette yavuze ngo naje gusanga nta yandi mahitamo
wumve ko ubuzima ugomba kuba mu cyanze bikunze nta mahitamo yandi dufite dufite amahitamo kubamo n'ubukina role woherejwe mu isi gukina Jeanne nurangiza kuvuga ngo nta mahitamo yandi ifite iyo fite ufite amahitamo kubaho uzagira hano uvuga ngo nta mahitamo yandi ifite ni ukubaho ariko kubaho neza cyane cyane ko umuntu ababayeho atibereyeho ahubwo hari abubereyeho none uzajya uvuga uti ngomba kubaho kandi nkabaho neza ngomba kubaho sibyo ukabaho neza ugaranira kubaho neza wakumva agahinda kagiye kuza ukagira icyo ukora kugira ngo ukagende ukabyumva ukavuga uti no niba ngomba gusenga reka nsenge niba ngomba gukora akamarishe nkajya nkava mu rugo najya ku muhanda n'amaguru ntembera numva muri indirimbo nkunda z'Imana cyangwa n'izindi zindi zose ubikore sibyo cyane cyane bisaba guhangana cyane cyane ko kenshi biza gutya iyo wafashe umwanya wo kwitekerezaho umwanya rero ari ngombwa ngo wime umwanya wo kwitekerezaho nibwo bigerageza ariko hari igihe nyine bikuganza ariko kenshi umuntu yitekerejeho cyane nibwo asubira inyuma cyane Jeanne tekereza ibintu gyutekereza cyane ubyiyime kuko tuba dusubira mu hashize hacu tuba tugiye kuba mu hashize hacu kandi tugomba kuba iki gihe turimo le présent iki gihe turimo sibyo Jeanne tugwa ikaze mu kiganiro nkuru yanjye ni Jeanette Mukeshimana. Wihangane dutangiye gutyo. Tutubwira inkuru y'ubuzima bwawe ariko mbere iyo kutubwira inkuru y'ubuzima bwawe banza utubwire Jeanette ni muntu ki? Nanjye ntabwo nzi uwo ndi usibye Imana n'izi uwo ndi. Njyewe nisanze ku isi gutyo. Gute? Ntabwo nigeze mbona mama, nta nubwo nzi data. Ubwo nyine ndiho gutyo. Nisanze n'uwo ndi we nta gisobanuro usibye Imana nyine ntabwo uzi igihe wavukiye reka reka nirangamuntu yanjye ubu ntabwo yanditseho ababyeyi banjye nta bantu nifomboreje ndagenda mbakubitaho cyane cyane ko ari njye wagiye kwifotoza niyo nashyizeho nyine abo nzi nibo nagiye nshyiraho abo twabanye wisanze kuri nofisi gute uri kumwe n'abantu bameze gute nisanze ku isi nyuma ya jenoside ndi kumwe n'abantu ubwo aho jenoside yarangiriye abo twari kumwe aho nibo nari ndi kumwe nabo ariko nyine nta n'umwe wari urimo wanjye cyangwa wari ufite amaraso yanjye hari niko nkeka bakubwiye ko bagukuye hehe Jenoside wari ufite igihe kingana iki nari mutoya kuko iyo bambwira ko hari naho bagiraga bakampeka ariko nyine nta bindi nzi birenze ngiye namenye ubwenge nyuma by'ibyo bihe n'ibyo ntago mbiziho rwose nta kintu mwasobanura mbere wenda nk'iya 98 gutyo wenda nibwo natangiye hari kwiga ndumva nibwo nzi ibindi bya mbere ntabyo nzi nta kintu gituzi ntabyo byakugoye gute kumenya ko byarangoye cyane urumva mu buto bwanjye hari famiye yamfashe nari ndimo najyaga nkina n'abana bakora nk'ikintu bakambwira ngo tuzagusubiza iyo twagutoraguye iryo jambo n'ubu ntabwo rijya rimva mu maraso kuko barimbwiraga nyine nararizirikanaga tuzagusubiza iyo twagutoraguye urumva ngewe nahise nyine nakira ko aho nabaga ndi ntaba agaciro mufite si iwacu ubwo nyine hagize akaba bansubiza iyo bantoraguye mbyibuka mu buzima bwanjye bwo mu buto bwose nabagaho nigunze ahanini igihe najyaga nicara urumva iyo uri umwana ubona abandi bana bakina na ba mama babo bahamagara ukibaza kubera iki ngewe nta muntu wo guhamagara mbona yego ubwo nyine nkicara njya kwigungaho nigunga nkarira nkahamagara nyine ni mama mwe muri he ko ntababona ugahamagara utyo se byabaga byakurenze ntabwo
nyine uri umwana ntaguse hari ibintu butari wa ni wigeze ugerageza gushakisha umuryango wawe se oya ahubwo nyuma baje kuza kuboneka bene wacu baraje kuza kuboneka barantwara muri famiye nuko ndagenda mbamo ariko nyine bare famiye zo kwa mama kuko naka kanya ngiye kwa papa ho mvuka papa mbyara ntawe nzi abo bari famiye zo kwa mama baje kuntwara mama aramubonye oya mama ntawe nzi na yarera pfuye nta mama nzi baje kuntwara nyine ntangira ubuzima nabwo bwo kuzenguruka mu rugendo rwo mu miryango nabwo ntibuba bworoshye kuko urumva inkuru yanjye yo mu bwana ntago aho buri ndabyibuka haraho nabaga narwara bati ntiwarwara na wakora ikintu bati se nawe warwara urumva mu bwana bwanjye njyewe ikintu cyankomeretsega cyane maze kugira hejuru nararwaraga nkajya kwivura urumva nkarwara nkagenda nkajya kwishakira imiravumba nkajya kwishakira nyine uzi ko hari hariho icyo gihe indwara yitwa gapfura nkagenda nkishakira imiravumba nkiyihondera nkayisuka nta muntu unyitayeho nta muntu nyuma nyine namaje gukura mbajije barambwira ngo rega nta muntu wari ugushinzwe ko niyo hagiraga nk'akantu mbaza cyangwa iki barambwiraga ngo cyatabururanye ku iyo wamushyize garuka yongere aza aguha ibyo urabaza iryo jambo muri kubwije ne arahari yakubwe gutyo byagenze gute nanze no kurisubiramo yakubwe gutyo wakoze ikintu usabye mfite ikintu usabye bakakubwira ngo hasi kwa so ahaga ari kwa nyoko ahasi iwanyu urutoki si urwasko aha ntago ari kwa so uwo muntu ayikubwaga ari mwene wanyu bari bene wacu ibyo bintu biba ari byo biba ari byo biba ari byo ubwo se ibyo birakomeye ugira ngo iyo mijugujugu imeze ityo iba yoroshye kuko uyumva uri umwana nta na rimwe nta n'ubwo ufite umwanya wo kubitekereza ahubwo iyo umaze gukura kandi ibyo si byo bikomeye uzi amagambo tuba twarabwiwe n'ubu kiyabwirwa kandi uri mukuru murakomera cyane komera cyane komera cyane urumva njyewe nyine nibyo babindi bavuze ngo ni ukuba njye hari igihe nicara rwose hari igihe wicara ukishakira ukabona nta hantu ubarizwa ku mubumbe kumva ntabwo byeme nyine urihangana ariko igitangaje mwene muntu agira intege nke hari ahantu bigera ukumva wagarikiyeho aho bigucangira cyane hehe ubutoya bwo nibyo byari ibibazo nk'ibyo ariko byo mu butoya ahubwo byabaye bibi cyane rero nkuze nkuze urumva gukurira muri ubwo buzima hari abantu benshi mu mpande baba bakureba bakakubwira bati humura uracyari umwana nukuri ugashaka ubuzima bwawe buzahinduka uzabona uri iwawe uzabonye ubuzima niko gushaka nawe uri umwana njye nashatse ndi muto cyane nzi ko ngiye nyine kubona ubuzima ubwo nari naraburiye aho hose mu miryango aribwo ngiye kububona ahubwo nibwo ubutangiye igika cyiza cyo kwiga yego ubu utangiye igika cyiza cyo kwiga reka tumwihanganishe Jeannette tugitangira ikiganiro agiye kutubwira ku nkuru ye uwo yatubwiraga muri make twiganira bisanzwe agiye kutubwira ibyo yaciyemo nyuma y'uko akuze hari mu minsi yashyizeho yigeze kumbwira arambwira ngo kuki umuntu akura kuki umuntu akura ugasanga wenda wabaye mu buzima butari bwiza uri umwana kurya iyo uri umwana ntabwo utekereza cyane nibyo ntabwo bikubabaza cyane yego birakubabaza ariko ntabwo nyine ubwonko bwawe buba butari bwagira yego ahubwo rero iyo umaze gukura mukeshima ni uko urakuze rero uva mu cyiciro cy'abato barakubwira ati nukura
ukinjira mu kindi cyiciro bino byose bizashira byagenze gutereka twinjiye mu nkuru yawe bambwiraga ko tuzashira ariko ninshaka nkagira urugo rwa tubwire rero iyi nyine muri buravuze uti nishaka bizashira twenda bugiye gureka ngerageze urashatse ndi muto cyane ufite imyaka ingahe yari nka 16 nirindwa aho ntayo nari ndakarenze ubwo mba ndashatse ngezeyo buriya rero bajya bavuga ngo inkende iri bupfuye n'ibiti biranyerera urugo rushaka ugiyemo gutya burya nta gahunda yarwo ruba rufite kuko nagezeyo naho nta gishya nageze mbona kuko nta nubwo narutinzemo numva ngewe ntago narengeje imyaka ni itatu ndi kumwe n'umugabo ni ibiri n'igice gutyo hafi aho ngo nagezeyo nawe turabana cyakoze narabyaye nyine ariko nta gishya narwara bijya bindi biragaruka narwara umva narwara ndarwaye amaso nkiri mutoya narwara nigeze kurwara amaso cyane abugire ndirarwaye amaso amereye nabi ngo nashaka azaturumbuke bwa buzima nangiye kumushakiraho nabwo ndabubura ubwo nyine arambabaza nawe ku buryo buhagije arangije ubwo abaransize none hansigana iki abana naho rero urugamba rw'ubuzima bwatangiye neza noneho urumva nababaraga njyenyine nkababara ndi n'umwana nta birenze noneho ntangiye kubabara ndi umwana kandi uhetse abandi bana urumva yaradusize yarambwiye ngo ibintu by'impfubyi ngo biranamba ngo ntibiba bigira iyo bijya jane ariko ntabwo utwinjiriye mu nkuru neza ndashaka utubwire ukuntu washatse n'ukuntu watangiye kumusoma mbere n'ukuntu byaje ku ntabwo nashatse bigize nuhuriye n'umumotari nyine wakoraga arambwiye ati tujye kwibanira ntabwo nigeze nkundana nawe nta birenze ngewe icyo nari nari numvise umuntu umbwiye ngo twigire kwibanira hehe aho yakoraga ku kazi yakoraga hafi yaho nanjye nabaga ari umumotari yakoraga aragutereta se oya bivuze buriya biriya biba birimo imitereto we yabaga mu gipangu cya hafi yaho nabaga twegeranye ntago twagiye mu ntago ndumva nta mitereto yari ihari gusa yarambwiye ati ngwino twibanire ndagenda kuki yakubwiye ngo ngwino twibanire nuko nabaga nabuze iyomba nisa aho wabaga nigeze ntago nabikubwiye harya ntago nabaye ahantu hamwe nabayeho nzenguruka hose mu miryango uwabaga akeneye umuntu yarazaga akamfata yebwe niba yumva atakikinkeneye nkazenguruka nkaba nk'ahandi nabaye henshi kuko henshi mu bantu bo muri famiye benshi kugeza igihe nabona bavuyemo nkaba no mu bandi bo hanze aza kugufata rero muhuriye ya nyine yaje kwarira kumbwira ati ngwino twibanire ntigenda turabona muhuriye se ku handi hantu hahe mufite icyo mupfana yabaga mu gipangu cyaho nabaga aho bagase nyine ni kwande simvuze izina ni ku mama yari yagiye ni bugande n'umumama nabanaga nawe yagiye bugande niho nabaga mufite icyo mupfana umuntu wo hanze usanzwe ntabwo nabana ntabwo twari dufite icyo dupfana naramukoreraga gutyo gusa nkabana nawe yego nuko ugira gutya uhura nawe n'uwo mumotari ati ngwino twibanire wari umuganye se mubwiye ko ubuzima ubayemo atari bwiza nari muganye mubwiye ko ubuzima mbayemo atari bwiza ahubwo icyo gihe tunabana ahubwo wavuze ko n'uwo mumama waho ngaho umenye nawe yari yansezereyera yari yansezereye ahubwo ni nk'ahubwo wenda twavuganye ndabyibutse mubwira ko yandangira ahandi hantu ho kuba ko kumbwira ati ngwino twibanire nyine nibyo nagukomerezaga ngezeyo narabyaye buri mwaka none hagiye rero yansize mfite abana mfite n'inda nari mfite abana babiri mfite n'inda nabyaye buri mwaka umwe narabyaye no mu gukurikiye ndabyara mu gukurikiyeho nari mfite inda yasize mfite inda ubwo rero amaze kugenda urabyumva nawe reba niho hande nakubwiye najyaga nicara nkarira n'aba bana twese tukarira hakaba uruhozi undi
mwakarira gatemba gahunda nange twese haburaga numwe ngewe ntago nari mfite imbaraga zo kubafata ngo mbahoze nange nabaga ndarira ibyanjye naho bakarira ibyaho twese buri wese akarira ibye yego ubwo rero nibwo ubuzima wawe utangiye noneho urumva kuri iyo myaka gutangira kujya muri ghetto noneho natangiye kwikodeshereza kodeshereza kimenya nabo bantu nabuje kubura amafaranga yo kwishyurira naraye hanze ndara hanze mfite uruhinja mfite n'undi mfashe mu ntoki ibyo bintu rero buriya njya mbi umuntu ntago yicwa n'icyano hari igihe wibuka ibintu nk'ibyo kumva si rera ijoro waraye hanze riba rireri riba ribi ntiricya kandi ubwo naraye hanze nari maze igihe mvuye kubyara uwo mwana yaransize ntwite nijyanye kwa muganga njyenyine nta muntu uri bumperekeze ngo anjyane ngo kwa muganga ubwo birakureba wowe wenyine mvuyeyo nyine urumva wabyaye n'inzara n'iki nta mafaranga uguhita ubona amafaranga n'ibibazo nibwo naje kubura homba bansohoye mu nzu arara ngenda ijoro kubera nshaka nayo ngenda nkashaka ko nagera ku nshuti yanjye nari nzi wenda ngo bacumbike nkasanga bakinze ijoro rinkeraho hashize iminsi mpamagaye se w'aba bana ubwinse k'abana inzara ibanyicanye bimeze yarambwiye ngo nimupe vuba marimba ataruzura batazabure babahamba mwogahamba mwari mwapfuye iki kugira ngo kubera amagambo nk'ayo yarambwiye ngo inyundi bacura ndayigendana winkangisha abana inyundi bacura ndayigendana nzabyara abandi nimupfe vuba amarimba ataruzura batazaburiye babahamba mwugahamba jene amagambo arakomeye cyane ayose ndayabwiwe ndayabitse mu mutwe wanjye ikigutangaza ni uko ayo magambo nta n'ahantu ajya ajya nta kintu wabona kiyagukuramo ngo uyibagire njya nicara nkibaza ubu ni igiki wandanira ngo ngeye cyanshimisha umva nta kintu kibaho cyagushimisha rero ni ibiki bishimisha mu buzima urubyaro ubyaro ugiye kurya buriya byagushimisha umuryango ubundi byishimo bihera mu muryango ari njye sinawubonye nabona byawe ntawe wigeze wabona urumva ari igiki cyanshimisha aka kanya urumva umutima uremerewe gute Jeannette mba numva nenda guturika ndababara nakubwiye ngo iyo byagenze gutyo nk'uko ubu turi kuganira byatumye mbisubiramo nkabyibuka ndaryama ndyama nk'iminsi itatu iyo byambayeho gutyo nteguka ndababara nkababara umutima nkumva ndi kuvamo imbere nkajya mba nkumva ibituka ahantu hose nkatone nakwikoraho nkumva ndi gutoneka nuko agahinda karyana nuko depression iryana irataka inyama zose ndiheba noneho urumva ubu ni nkaho ubuze byose ubuze ubuvuke ubuze uburerwa n'urushakura rubutse ubundi ubwo busigaranye sigaranye ikigera ntacyo ntarese umuntu ukubwira amagambo nk'ayo ngayo no kukwica ubwo ntabwo nakwica ntiyanyishe kuko yaragiye nsigaranye njyenyine niki cyatumye ava mu rugo yari yabonye ngo umuntu ngo ugiye kumugurira moto ngo yari yabonye umugore ngo ugiye kumugurira moto ngo agende bibanire ntako gakunguye ndashaka uduhe neza mbere mwayimubanye gute uwo mugore aza gute twatubanye ibyo gutyo biri aho bisanzwe nta byari birenze nta by'urukundo nta
urumva urwo rukundo rumeze gutyo mu rugira huko umuntu aba yarabanje no kurutegurira akaho umwanya warwo ni nkuko wacumbikira umuntu ukamutabara wenda mu gihe runaka ukahita ubona ibindi wakigiriye nge niko nabitekereza yego aha ubwo rero ibyo yari yiboneye ntago ngere nge wari kumubuza ku kujyamo kandi n'ubundi ubuzima bwe nta mwanya wanjye yari yarateganyijemo ubundi ngewe ugira ngo ndacyanarenganya abantu ngo umuntu yarampemukiye Imana iba yarabyemeye kuko hari igihe nicara nkabwira Imana ko Mana kuki wemeye kumbaho gutyo nankayibwiye se ko ari wemeye ko nzaca muri imisumari y'ubuzima bumeze byibuze iyungira ikinya bikajya bimitaho ntibinkora bikajya bimitaho bigakubita bigataruka uwo bigukoraho cyane urumva narababaye ubundi kukubwira mu ncamake ngiye narababaye ngeze aho nkajya numva umubabaro uraryana akahinda kararyana noneho nkabwira Imana ndabyemera ko niki wandemeye nariko se kuwari uzi ko nzaca mu misumari imeze gutya y'ubuzima iyo ngira ikinyabasi bikajya bincaho ntibinkomeretse urumva amarangamutima yishe n'ay'ibyishimo ariko yo kubabara urababara ariko kwishima ko ni nge mbona museka nkabona abantu buriya ari abantu baraseka kibaza ibyo baseka nge najyaga ngira ijambo nabona baseka nubwo murahaze nkikomereza kuko nabaga mbona ntari aho bari nyine hari n'igihe umuntu aseka ukibaza ese baseka haba iki iyo byaje agwe rwose nuko umumotari umugabo wawe abagize gutya ngo akubwira inkuru sinzi uko yakubwiye itubwo uko yakubwiye yayikubwiye nijoro avuye mu kazi se hari nimugoroba ngewe icyo gihe muhamagara amubwira ngo inzara inyicanye abantu nari ndi ahantu haruguru ku gipangu urumva hamwe banyirukanye mu nzu basizeyo utuntu twanjye ngewe nyine nasanze bakinze nari nanasubiyeyo kudufata aho haruguru y'igipangu ndi kujya gufata twa tuntu twanjye ngo ngende njye gushaka kandi yo kuba nibwo namuhamagaye ndamubwira nti kinzara inyicanye abana ndabigira nyine oya inkuru ndi kuvuga inkuru yakubwiye yuko yabonye undi utari wowe oya iyo nkuru yayimbwiye nyine ko urumva iyo umuntu ari kukureka muri gushwana agira niwe yarambwiye ngo ngewe ngo nabonye amafaranga ngo nsigaye mfite amafaranga ngo kandi ngo nta nubwo uzarya aho wowe ngo ntango wakigwa ryiwe aricyo gihe nyine yambwiraga ngo ibintu by'impfubyi ngo biranamba ngo nzi ko nzahagutesha umutwe ugahaguruka ugatumuka ngo none ngo ibintu mutagire iyo mujya muranamba nuko icyo gihe nibwo yambwiye ayo magambo ayahe yatubwiye ko yakubwiye ko afite umuntu wundi yarambwiye ngo ngewe nsigaye mfite amafaranga ngo kandi wowe nta nubwo uzayaryaho wakigo ryiwe arambwira ngo nari nzi ko urumva icyo gihe yarahararanye n'uwo mugore nuko mba ntabisubiyemo byose nabibonaga akagenda akarariyo ejo yaza aho wavuga ati se bigize bite akavuga ati ntabwo nshinzwe wazatumutse se ubundi ibintu nk'ibyo nyine biba ari inzira ndende noneho nyuma rero nibwo yambwiye ajya kugenda kuko yari yagiye nyine agiye yambwiye ati ngewe ndagutaye ibintu tihama hamwe isi kubone ibintu by'impfubyi bitagira iyo bijya biranamba arambwira ati mfite amafaranga we nta nubwo wazana yaryaho tinuwaguhuza arahiye nyine ambwira gutyo arangije aragenda nibwo nanjye natangiye urwo ruzima akubwiye ko afite umuntu umuha moto se yaramufite ntabwo yambwiye ngo ngiye kureba umuntu umuha moto ariko abo babaga bari kumwe ku muhanda niyo yari inkuru kuko nyuma barabimbwiraga abo babaga bari kumwe nawe bakanamubaraza no kumunyereka uwo nguwo nyine nawe ubwo se yagiye yarayibona nayo ntayo yabonye nawe yagiye akomeye yagiye mubera umugabo w'igihe gito babanye igihe gito ikingana iki ntabwo nabikurikiranye kuko nyuma yewe yashatse abagore benshi nta nubwo mba numva ashaka gusa ubu ngubu icyo nzi nuko ageze ku mugore nk'uwa munani bose babyiye babyarana abyaranye amaze kubyarana mo n'abatandatu muri abo urumva rero ntabwo ibyiwe nta nubwo biba bindeba kuko cyane mfite ibyanjye
byinshi bimvuna mba ngomba kwitaho ajye yita kubana sakana basuhuza nubwo ntago byabura ntago abana ahubwo aye n'igihe cyageze nange nkajya mburi yomba nkanabuherezayo nange hari igihe cyageze nkabura urumva ngiye nageze mu gihe umuntu abavuga mu nshaka wake hari igihe nagezemo birankomerana no uyu wabuze inzu wabuze iki noneho nkashaka n'umuntu nakorera ngo mukorere byibuze mbonaho ndyamo bikanga none urumva gushaka gukorera umuntu nabo bana ntabwo byabaga byoroshye bikaba ngombwa ko ndabyukaye n'umwana w'umukobwa yageze kungati ibintu ngiye kugucumbikira iwacu hagiye kuncumbikira ambwiye ati ariko ntitugucumbikira nabo bana bose ohereza abo bakuru usigarana umwe ubwo abakuru bahita bajya kwa papa wabo usigarana umwe kuko papa afite undi mugore icyo gihe icyo gihe ntabwo bagiye ngo bagiwe bagiye bajya kwa mushikiwe ariko nyuma yaho yageze igihe nabwo aramushaka nabo bakajya bajyayo bakabana nabo urumva njyewe iyo nabaga mfite aho mba abana twabaga turi kumwe nahabura byanshanze bakambuka bakajya iwabo none se wenda ariko ubu barakuze ntawe ukiriyo ninjye ubafite kubera iki yakunda kukubwira ngo impfubyi muranamba we yarafite ababyeyi yarabafite n'ubu ntanubarabafite ego na ba sekuru ntibigeze bagusura se ababyeyi be mama we yari inshuti yanjye nubwo nako kanya nawe ubu barashwanye kubera yamugiraga inama nyina mama we yamugiraga inama akamubwira ati ibyo bintu uri burimo ni ibiki nuko nawe aza kumurakarira ngo aramwanga kuko na mama we yatandukanye na papa wenyine amushyira ku ruhande nawe ubu barashwanye ashyira ku ruhande mama we uyu munsi si umugabo umubaza igihe kingana kimutandukanye sha nigera ni kera muri 2019 ntabwo ari kera oya mu 2009 yego n'icyenda rwo mwatandukanye ubwo se washatse ryari kuva icyo gihe guhera ubwo kugeza ubu aho urashaka ndavuga wowe ubwo mwashakanye ryari 2006 2006 wari ukiri muto cyane washatse ufite imyaka 17 n'itandatu cyangwa iyizuza n'irindwi 16 hafi 17 utandukana ufite imyaka mike 2009 ubundi 2010 yose nayitangiye ndi mu buzima bwanjye kuko 2010 nibwo mu mwaka wenda kurangira nibwo nabyayemo uwatandukanye ufite imyaka 19 utaruzuza 20 cyane ntabwo nari nyifite ubwo uzi uburyohe bw'urukundo uzi uburyohe bw'umushako ni urukundo mbaza ubuzima uzi uburyohe bw'ubuzima niyo mpamvu nkubwira ngo ntabwo mba nshaka kwite ubundi hariya ni cya nkavuga se ubundi ubuzima ni iki mbwira ibintu bitatu byakugoye mu buzima kuba ndiho nubwo hari n'igihe nicara nageze igihe najyaga niheba nkabwira imana ni mana rero numva turabicamo nzakubwira igihe cy'ukuntu naje gukizwa nyine bikomeye tubwirirega turimo turaganira naje gukizwa urumva buzima bwaje kundya burandya ndangira avuga nti reka nkizwe ntazava muri uyu muriro w'isi nkazaba no mu kuzima mfata umwanzuro wo kujya gusenga nta muntu wambwirije uko najyaga numva bavuga nyine bati nyuma y'ubu buzima hari ubundi urumva ubu buzima ngewe nubwo nkiri muto nabusezeyeho hakiri kare bwarandiye ngeze igihe numva nyine ndavuga nti ubwo ntibyakunze reka nishakire indi nzira yo gusenga nzahabona ubundi buzima wenda mu kindi cyiciro ubwo rero nkubwira ngo najyaga nsenga nkabwira imana ntinkabibwira imana niba ubu buzima wakizemo bubaho hanyuma y'ubundi buzima zampindurira nk'ubundi buzima nkumva nyine urumva ubuzima naricaraga nkareba nkavuga nyuma wari wicara ukabura ikintu na kimwe gitumye ubayeho wese waburaga ikintu gitumye ubayeho n'ubu ndabyibaza gusa nyine kuko nakuze ndabizi ko nyine ngomba kubaho uko byagenda kose ngomba kuba urumva cyagiye ntago igihe nashatse kwiyahura n'icyagiye nari mfite b'abana nigeze kugera igihe cane makara mu mbabura ntereka imbabura twahaga mu kazu k'agashambo ndetse ndavuga ndabaryamisha bose ngo buke twese ari njye nabo twagiye
kangutse nsanga ndi muzima nabo nibazima nta muntu wigeze agira ikibazo niho nahise nseza navuga nti ibintu byo kwava ku isi ntabyo ntago bishoboka igihe kitaragera ntago ushobora kuva ku isi nuko niko kuhitamo kuba ku isi nibaho gutyo ariko nyine byanze nibwo ntingewe wayiyoboye gukizwa ariko nubwo wakubwira ngo urakizwa hari n'igihe ujyayo mu rusengero hari nk'igihe njyayo nkicara nkareba harimo abantu bashima imana abantu bakaza umuntu araza agashima imana ukajya kumva imana n'iy'abandi bavuga ati se ikorera abandi biriya kuko njye najyaga nicara najya nko mu rugo nkayigana ariko barakubeshyera abantu bavuga ngo ushobora byose ntushobora ibyabariya gusa ibyanjye byarakunani urumva uratereta ukahinginga ukagera igihe ukabona noneho rero n'imijugujugu y'abantu gera iyo mijugujugu abantu gutyo ubuzima bwakunaniye umuntu nyirizina mwabanye mwasenganye umuntu ngiye yarambwiye ngo ubwo buzima ubahayemo ngo nubwo umuntu utagira ubwenge ngo nawe wa wundi n'ingingo zitagikora kubera iki kubera ko ubuzima bwawe bwanze kubera ko nyine abona nta kigenda nta nubwo icyo gihe yabimbwiye nari nanamusabye rwose wapi ko yari umuntu w'inshuti yanjye twabanye nyine igihe kinini ariko niko hakundi aba agomba kukubwira ikintu kugira ngo nyine icyo nacyo gishyire ku bindi ugendana ibaza ngo ubwo buzima ubayemo nubwo umuntu ngo wawundi ngo nawe utagira ubwenge ngo nawe n'ingingo zitagikora nangije naracecetse ndamubwira nti n'ubundi sugira ngo ubwenge ndabufite niko namubwiye n'ubundi sugira ngo ubwenge ndabufite nti ntabwo pe se wazana abantu bafite ubwenge ngiki nagaragaza ko nashoboye ubwenge bugaragazwa n'ibikorwa n'ibyo uba wagize ntabwo wamurenganya ese waba ufite ubwenge wamugana ibintu ubuzima bukakunanira wowe niko bibwira ariko njyewe hanini mbona no kuba umuntu n'imana n'ibyo iba yarahinditse kuzacamo ngeraga nkubwire hari ibintu abantu bishuka ubuzima njyewe iyo ndyamye njyaho igihe njyanikira nkabutekerezaho nawe gusanga ubuzima ni nk'ikibuga cy'umupira twe imana yadushyizemo nk'abakinnyi nyezamu na rutahizamu bafite inshingano zitandukanye ukibaza rero igihe rutayizamu ari kujya kugaya nyezamu ngo kuki utatsinze igitego kandi ntabwo yari ku mwanya wo kujya gutsinda igitego ariko nawe nubwo yatsinze igitego undi yasigaye inyuma mu izamu nyine yari igihe umuntu ubuzima abona yabushoboye kandi imana yamuhaye rero yo kubukina akina nyine byemeye nawe mbese nkubwira ukuntu arimo nicara nkibaza wenda ko bwakunanira uri mukuru nka kera ndi mutoya nasigaye ntyo ntafite mama ntafite uwo kirengera nari ndi bwisobanurire iki abandi ukaba bafite ukanabasazana kugeza imyaka 36 ugifite ababyeyi none se hariya nawe bisaba ubwenge usaba ubwenge kugira ngo uvuke usange ufite ababyeyi baguhe buri kimwe cyose bakurira amashuri unakure bagushyingire wenda ho gukura ngo bagushyingire wenda bwo wazanyemo ubwenge ariko si ukiri muto ntibaba bari kukureberera mbese bari kukurebera aho harimo bwa bwenge bwawe harishyira ubuzima bwanga agera hari igihe ibintu byanga ukagerageza kuko nibyo bavuga buriya naho waba usigaranye ku mwuka wa nyuma imbaraga za nyuma wasigarana zaba ari izo kwitabara wowe ubwawe yego hari igihe byanga utabigizemo uruhare gusa umwana iba yabyemeye kubera ko naje gusenga nemeye ko biba biri mu mugambi w'imana nemera ko ikintu imana itemeye ko kikugeraho kitakugeraho kandi kiguha izi kuzabasha kugiheka
ariko nyine na ntago ntago gicira abantu rubanza rore bariho ni iyo nyine none se mbwira ujye ubwira imana kubera iki wampaye ibuno buzima kuki bigenda gutya cyo narabiyibwiye nageze aho ndasa ubu ngubu mbona narumiwe gihe kibaye kirekire iyo mana se iyo uganiye nayo wumva itagusubiza izantabara niki mbwira umva ubyizeye ntabyizeye nakora iki umwanzuro ni uwo kubyizeye izantabara buriya irabizi si uko izabigenza kandi nahita nantabara nzapfa mbiruhuke se nzabaho gutya iteka ntago nazabaho gutya iteka gusa izantabara nanjye ibyo byiringiro ndabifite kuko nasomye ijambo rivuga ngo nawe yababaza umuntu ntabwo ijya imubabaza iteka ndavuga ngo mbaye ngusize akanya gato ngo ariko nzagira igihe nkugarukeho kugahe gusigamo ko kaba kagoye karoroshye agahe uba mu mana yagusize nakubwiye ngo nyaratangiye kuyihamagara ndi uruhinja nkayihamagara nkavuga ngo mana nariraga nkabahamagara ababyeyi nababura nkahamagara imana ndavuga ni mana none na n'ubu wapi urayikabakaba ukayibura iyo ugiye mu rusengero kuki ukomeza kujya mu rusengero kandi ntajya impamvu njya mu rusengero urayizi ugiye gusenga umuhanuzi araza arambwira ngo yarahamagurukije ntabwo arambwira ngo uri mwene ndeye mukora abwire nawe nzi ajya arambwira ngo mva nkubwire ijwi ry'imana ryambwiye ngo utarigezeho nkanamasereka ya nyoko ngo ninjye wakurere ngo wakwirereye ni nanjye wagukujije ngo nujye ngo kuri nyine ubuvuga tubiyongera n'umubyeyi mba mubwiye niki ngo nujye ufite icyo ushaka kuvuga ngo ugeze upfuka mu kimbwire ninjye mubyeyi wawe ninjye byose byawe ubona ikumva nk'umubyeyi kumva uzi ikintu ikora ikintu ndabonye ntinyeho ku mana yarampishe gusa mfiramo imbere iragenda igafata umubiri wawe n'iki igahisha abo hanze ibyo iri kugukora nicyo mbona yankoreye ubona ikubera umubyeyi uri nk'umubyeyi wumva wakora nk'uko imana igukorera oya rwose none use uzishyira mu bajya bavuga mu rusengero ngo riri muri bibiliya muri yesaya ngo abana bacu bazigishwa n'uwiteka ngewe nicaye buri gihe ndabigana imana ngewe nkeneye amafaranga nkarihira abana banjye ibyo baziga ntuzabagire abakozi bawe ariko ntuzabigishe n'ubu ngubu niko gahinda kenshi mba mfite ibibazo by'abana banjye nk'ubu mfite umwana watsinze wabuze minerevare mba numva ngewe mba hari ibyifuzo mfite ku bana banjye mba numva nabarira bakiga indimi bakiga amamodoka ibintu byose ariko nawe ubwawe wabuze aho urambika n'umusaya nyirinzara guhamagara amezi y'inzu ukaba ugezemo kangahe ukumva ukabuze icyo kubikora kikakuyobera ariko abaye ari bishobokanye mbwira impano uzampa amafaranga ndihira abana kuko buri gihe ndahise nkayibwira ngo mpana narababaye bihagije uzamfashe mbe narababariye n'abana banjye kuko ngewe hagira umwana wanjye uca mu bintu naciyemo akaza kundirira amarira nk'aya ndira numva ntazabasha kubyakira kugira narababaye ngewe uyu munsi subayeho gute gutyo gutyo ubuzima butagira ibyiringiro ubuzima butagira umuntu abura ibintu byose ubura ubuzima ubure n'amafaranga byibuze ngo iyo ufite n'amafaranga uragenda akakurangaza mu bindi ukikorera ibindi ntiwitekerezeho nk'umuntu umwanya w'ibibura ibaze ubuzima bubura ibintu byose njye nicaye mbwira imana ariko mpano warakoze kundema ukandema mu buzima bwa nta kintu na kimwe gihe ubundi imana njye yakizeho nyine ikintu nta kintu na kimwe cyayo cyange gihari nta kintu na gito cyawe gihari sibye umubiri yampaye ikampa ibiro byinshi gusa mbese mbwira jane ndikwibaza muri ibyo byose uri gucamo ubuzima
uruhare rwawe kugira ngo uhindure ubuzima njewe urushiramo njewe none se njye mbere narakoraga naradodaga niki ariko kubera ibyo bibazo byinshi n'ibintu byose ubusabwa bigenda byangura akora bikanga ugakora ukishyura nyirinzu ukaburaho ugakora ukishyura ukora amadeni akaza ukamera nk'umusazi kugeza igihe nabivuyemo nkumva nashaka naho umuntu nkorera mu rugo nkumva nashaka naho nkorera nkabona aho mba ndambika umusa kubera ko niba hari ikintu cya mbere gisaza mu buzima ni ukuba udafite ahantu ho kuba ukumva ko maze imyaka 15 ndi muri ghetto kumva ubuzima bwo muri ghetto wigeze ubaho na rimwe ngo urebe 15 gusa ubu ngubu ikintu nsaba imana ni igishoro kugira ngo nikorere pe kuko uko mba numva mbonye igishoro nkacururiza wenda nkagira ibintu nkora nkajya wenda ngira ibyo ibintu ndangariramo kandi nkasenga imana bikemera mbese mwijane hari umuntu ushobora kukubwira ati Jeannette yakoze ikosa wenda yitwara gutyo mu buzima aribyo byatumye bino byose bibaho hari mwene wacu nigeze kubibaza hari mwene wacu nigeze kumuhamagara nanjye ndamubwira ubwo hari ibyo nari ndi kumuzana nari namubwira nti ko unzi ko tuziranye mbwira amahirwe nigeze mbona mu buzima napfushije ubusa ati nayo amahirwe nigeze mbona napfushije ubusa nayahe nayahe mahirwe nigeze mbona napfushije ubusa nge ndayashaka sinyabona wumva ntayo ntayo none se ko nta muntu wampaye igishoro ngo njye gucuruza byange ko ntacyo usibye wenda njye wari warifonde kera nuko nyine umuntu aba avuga ari bunshamake nkigisha imashini nkega kudoda bikagera igihe aho ubuzima buhinduka bikanga bikabyamba ahahe mahirwe nabonye mu buzima napfushije ubusa amahirwe nabonye napfushije ubusa kuko icyo gihe narabimubajije ra nyine aramuhamagaye sinitwaibyo twari turi kuganira namubwira nti nshaka kumbwira utekereza ari amahirwe angahe nabonye mu buzima ngiye napfushije ubusa ya wumva we nta kosa wakoze se kosa nakoze ni uko ndiho ni ryo kosa mpanirwa kosa nakoze ni uko ndiho ukomere bikeshema ukomere uyu munsi dutangiye twumve abababaye hari umuntu rero ukavuga uti uyu muntu aje n'umutima we wese ibintu bikwizingiraho ukajya bimera nk'uruziga ukajya uruzenguruka usubira aho wari uri ntirucike ngo urusohoke noneho arawugera ni ukuri ntakubeshye ndarushye niyo nsigaye ndi kubwira imana ibwira imana ndarushye ndarushye igitangaza mwene muntu ari ahantu ugera ukumva urarushye nawe urarushye ndarushye ndabibwira ndarushye ndarushye reba igihe wamereye nibyo mbwira imana ibigiye wampereye kuva ndi muto ntindarushye reka turebe uramutse uyu munsi wicaye ahangaha ugasanga hano iruhande rwanjye hicaye imana ikakubwira ngo nguhaye amahirwe kugira ikintu kimwe umbaza wayibaza iki imana se nayibaza ni kubera iki kubera iki imana yemera ibi bintu ugera ntego wa wundi yabirinze urumva ikitangaza umwe yarinze ya mibabaro yawe niwe uguhagarara hejuru arimo aragucira urubanza nyuko bera inkota iguhora igushinga mu mutima ikuri kwibutsa ngo ubiko bidakora kandi wenda we imana yamuhaye irore yo gukina byemeye ntabwo azimuha gukina byanze
jenereka mubwende komera sibyo tugane ku musozo amuvandimwe kutwumva nta kindi navuga ntaricyo ndenzaho uyu no gufashwa mureke tumufashe nicyo gishora avuga kiboneke nibo uziko uzi kuganiriza umuntu babaye ufate nimero ye umuganirize umuhe amagambo yihumure fata nimero za Jeanette umuhe amagambo yihumure umubwire uti komera umubwire uti baho sibyo jane nimero telefone yawe twakubonaho na mobile money ikora ni iyihe 078 ndayifite cyangwa ufite tigo ya mfite MTN ebyiri yivuga yokanga 8 3 4 munani rimwe rimwe 50 sibyo ko mfite n'indi ariko niyo ntakitwa oya imwe irahagije imwe irahagije ni iherwa na 71 nayo ni yanjye niba no kuri WhatsApp oya iba kuri WhatsApp niyo nguhaye 078 8 3 4 ndetse gato zeka 8 3 4 8 1 1 50 zeka 8 3 4 8 1 1 50 mukeshe makomera imana igufashe kandi ndabizi ko bizemera turi kumwe.